Guys, ubu ngubu rero abantu batangiye guhindura uruhande. Nabonye abavandimwe bita ba Chen Chen batangiye kugenda bahindura. Zana hano bwa kadarapo sha, zana akadarapo, zana akadarapo sha, zana akadarapo we, zana akadarapo, zana akadarapo, zana akadarapo we. Wagwike, wagwike. Yes, reka nkusuze kandi nkwifuriza gukomeza kugubwa neza, wowe tubana umunsi ku wundi mu biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Nizere ko umeze neza cyane aho uherereye mu bice bigize igihugu cyacu: amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, ndetse nawe uri iburengerazuba, tutibagiwe nawe uri hagati mu mujyi wa Kigali. Komeza kugubwa neza cyane, wowe uri muri East Africa, Afurika yose muri rusange, nawe uri mu ntara yacu ya gatandatu y'aba diaspora. Ni iby'agaciro kuri wamaze gukanda subscribe ku mbuga nkoranyambaga zacu zose dukoresha. Ni nacyo gihe ngo wowe utarakanda sub ubikore, tujye dukomeza kubana mu biganiro uko tugenda tubibagezaho umunsi ku wundi. Nk'ibisanzwe, imbere ya kamera ni Emi Kabaka, naho kuri tekinike ni Kaboji. Turi kumwe nk'uko tubana umunsi ku wundi. Uyu munsi tukaba turi ku itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi, turi mu mwaka w'2026, tukaba turi Nyabugogo ahari abafana b'umuhanzi witwa The Ben bagiye kwerekera mu karere ka Nyagatare, ni mu ntara y'Iburasirazuba, mu bitaramo ari kugenda akorana na bagenzi be bagiye batandukanye, uwitwa Bruce Melody ndetse na Gitoko, ndetse wongeyeho na mushiki wacu Bwiza. Aha ngaha turi ni Nyabugogo, niho hagiye guhagurukira abafana b'umuhanzi The Ben mu bitaramo n'ubundi bari gukora bya Summer Country Tour. Ariko uyu munsi turi kumwe na bamwe mu bafana bagiye batandukanye, turagira ngo tuze kumenya ese bamanukanye iki Nyagatare. Twababonye mu karere ka Musanze. The Ben ni umwe mu bahanzi beretswe urukundo mu karere ka Musanze, yerekwa abantu benshi baza gutugutwa. Ariko uyu munsi ndagira ngo nze kwakira umwe, ni umusani ariko wamaze gufata uruhande. Wampa akamikoro kanjye? Twamaze kubona ko ahangaha ngo utipanze akazi mu bajeni ngo nta kintu wageraho. Uyu nguyu bamwita umwuzukuru, bamwita Kuru Majike, ariko uyu munsi ngo akaba yaramaze gukuraho izina rimwe, akaba yarashyizeho umwuzukuru wa The Ben. Ndi kwibaza ati se The Ben ko abyaye ejo bundi, Runa yaba yaramaze kwibaruka akaba afite umwuzukuru? Reka nze gufata Benovia, ndabona aje atandukanye. Benovia hano, uretse ahangaha ndabona uje utandukanye. Sinzi, ujya uvuga ngo wize ibintu bya veterineri, ndi kukubonana igisabo, sinzi niba udaciye umuco. Ngo iki? Sinzi niba udaciye umuco. Igisabo ubundi ko mbona wagendanye ibikoresho bya kinyarwanda, igisabo baravanga aho kijishe ntawe ugira ute? Nawe atera ibuye. Nawe watera ibuye. Igisabo ntikimeneka, kigira gute? Kira data we. Eh? Oya, ntabwo gisandara bro, kirabyara. Eh? Kirabyara. Bimeze bite se? Yo ni fresh and clean, brother man. Umeze neza? Meze neza, meze neza, meze fresh. Turi Nyabugogo, ngira ngo ahangaha ngo niho iwabo bisama, ariko wowe ntabwo ari abantu bose, ntabwo ari Oya, bisa. ubwo se nawe wa muvandimwe ujya uvuga ngo Nyabugogo. Ndi kukubona waje mu yindi Ubu sura. twebwe tugiye Nyagatare, ninzajya mvuga ngo Nyagawati. Nyagatare. Nyagawati. Nyagatare. Nyagawati. Nyagatare. Tugiye Nyagatare kuhashumika. Urumva abavandimwe bose bipanze akazi, ariko hagati aho ngaho, aho ngaho tugiye gushumika za Nyagatare. Yego, imyambarire yawe nicyo kintu nza kwibazaho aka kanya. Ubundi dukunda kukubona uri umwe mu bajeni bagaragaza udushya. Uyu munsi ni iki cyatumye wiyongoza cyangwa se upanga? Uyu ni umushyo, iki ni igisabo, uyu ni umwitero, uyu ni umukenyero. Yego. Ariko uri kugenda ukurikira? Ndi gukurikira. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyi ni inkuyo. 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 Ehe, ubwo ukaba werekeje iwabo. Iyi ni inkuyo. Iwabo Ngiye w'umuco. iwabo w'umuco, ngiye iwabo w'inka, ngiye iwabo w'inyambo. Yego. Ubu ngubu nkaba ngiye gufana uwitwa The Ben Tiger. Yego. Uyu munsi twabonye umuhanzi The Ben i Musanze, ni umwe mu bahanzi beretswe urukundo. Uti ni umwe mu bahanzi bafashe Musanze barayizirika, kugeza ubwo witwa Pirate yaje kuhasiga icyitwa igifungo, ariko ubu ngubu akaba yahabye, kuko ndabizi za Nyagatare. Yego. Nta bwoba mufite. Twabonye umuhanzi Bruce Melody yamanutse ku munsi w'ejo, ubona ko abantu bamweretse urukundo. Mwebwe nk'abafana ba The Ben, uyu munsi ni iki mumanukanye mwabwira abantu mugiye gusanga Nyagatare, cyangwa se abandi bafana muza gusanga Nyagatare? Konyine boy, konyine boy, super manager, babari umumagaro w'abakonyine bawe bose, duhurire hehe? Muri stade hariya. Ubundi tuze kuza kuhashimirwa ko Bruce Melody ntabwo yakoraho, ntabwo yakoraho, ntabwo yakoraho, braza, ntabwo yakoraho Bruce Melody, bro, ntabwo yakoraho. Ntabwo yakoraho. Ntabwo yakoraho, turamukubita amaga. Nese ko numvise Bruce Melody ejo bundi ubwo we na The Ben basinyaga amasezerano yavuze ko hariya kwari ukubaha ikaze, ariko uyu munsi ngo mushobora kuba mugiye kubona iby'amaso yanyu atigeze abona, bagiye kubereka ko ari munyakazi koko? Munyakazi. Ntabwo ubwo mufite. Twese ubu turi mu ki? Twe ntabwo turi mu kazi se? Natwe turi mu kazi. Ngo kwari Ngo munyagaki? Ngo Ngo munyaga? Ngo munyakazi. Natwe turi mu kazi, braza. Eh? Icyo nakubwira cyo ni kimwe: hariya Abagande bamanutse, Abakonyine bamajije kuhagera, Abanyakigali bamanutse, ariko ngo uwitwa Pionika rwose ngo irimo kumubihana, ngo yarayabuze icyana. Tangiye guharabika. Pionika, umuhungu wanjye Suwezi Katabugari, ngo yabuze uburyo kabisa ngo ibintu bigenda neza, ariko kano original Nyagawati, Nyagatare. Yewe Eri, kugenda mubibona ahangaha nkaba nakiriye ni umwe mu bajeni nabo bakunzwe, niwe mupromoter. Uyu munsi ni umwe mu bantu bafasha abahanzi, yamaze kurenga urwego rw'inaha i Kigali cyangwa se mu Rwanda iwacu. Ubona ko n'abahanzi baturutse hanze y'igihugu baramuyoboka, ukabona ko ni umwe mu bajeni bari kugenda babikora neza. Ariko uyu munsi igitumye muzana ahangaha nibyo, ari kumwe n'abandi bafana ba The Ben bagiye kwerekera mu karere ka Nyagatare, ni mu ntara y'Iburasirazuba. Ariko ku munsi w'ejo nawe ni umwe nk'uko tumuzi ko ari umupromoter, ariko akaba n'umuhanzi. Ejo nagiye kubona mbona adropinze indirimbo bita Tiger. Bayita Tiger B. Tiger B. Tiger B, The Ben. Reka. Abo turi kumwe ubundi kiri gute? Tiger B, The Ben. Abo tutari kumwe muriyumva ute? Mama. Yego, ndakubona kabisa. Uri neza Eric. se, bro? Umeze neza, umusore umeze neza. Urabona ko aho amafaranga ari biba bigaragara. Ah, ni gake gake abantu bigenda Umwe biza mu gake bantu gake. bahindura akadirede kibure inkweto, ubwo guhera hasi ibyo ngiye ngibyo, kubibara, wambaye amafaranga. Ibyo byo ni Imana iba yatublessinze kugira ngo tudaseba nk'abahungu. Kuko Imana ntabwo ishobora kutubona ku muhanda twandagaye. Yego, Imana ingwiza abayo. Imana izabaye kabisa. Uyu munsi se mumanukanye iki Nyagatare? Ewana, umuntu bita Munyakazi ejo bundi twaramukubise hariya za Musanze. Ubu ngubu byo Nyagatare ni bimutungure, kuko i Nyagatare noneho turakubitira, turamukubita, tunamuzingira no mu gafuka, ni ukumukubita tunamuha n'imerekeza direct. Ni ukuvuga ngo niba ndi kubyumva neza, ibyo mushaka gukora, mushaka ko country summer ibitaramo bihita birangirira ahangaha, nta no kujya za Bugesera na za Rubavu? Aho ngaho tugomba kujya, ariko tugomba kujya Bruce Melody afite ibintu by'ibikomere. Avuye mu bitaro. Avuye mu bitaro, kuko byagenda kose Nyagatare Bruce Melody utwitege. Ibintu twakoreye Musanze warabibonye, mwararekaramye ngo twarabibye. Never. Hari Hajemo ahantu giti se? Ngo hajemo giti, ngo Bruce Melody twageze ngo twakugufata tutagukunda, mwana. Eh? Eh? Ase kubera Twe turagufana, ntabwo kandi ari tugukunda. Umunyarwanda nawe Bruce nkamwe Melody mwese. turamufana, ariko ntabwo tumukunda, dukunda Tiger. Mukunda Tiger, bivuze ngo urukundo rwanyu rwose ruri Kwa Tiger. Ruri kwa Tiger. Yego, twabonye mu karere hariya i Musanze mwitwaye neza cyane. The Ben yerekwa urukundo. Abantu benshi bakomeje nabakomeje kubona bakomeza gutebya ati Bruce Melody yaje kuri stage abafana bigendeye. Uyu munsi noneho ni iki mumanukanye hariya? Ni akahe gashya? Ewa, ni umunsi tumanuka agashya bitewe n'uko uko abantu batubonye hariya za Rubavu nako za Musanze. Ewa, i Nyagatare ho noneho biraba ari ibindi bindi, dore yuko ubu ngubu twaje twisize n'amavuta kabisa. Eh? Twaje twisize amavuta. Umuntu bita Tiger, nagira ngo ubwire ngo ibintu twagukoreye i Musanze, none Eric Dansa kugira ubibone, uno munsi niterabitse, ndagenda muri studio kwa Pitoni, bakubitira aka audio kameze neza. Amakuru mfite nuko Tiger akaririmbo ngo kamaze kumugeraho, ariko gafiringa gake gakeya. Bivuze ngo i Nyagatare tugiye kuhakora amateka. Bruce Melody, bwira abantu bawe rwose mujye ahantu manze munywe ka mukaru, kugira ngo nituze kukuvunira i Nyagatare, uze kugenda byibuze kwa muganga wanyweye, wanariye. Nta bwoba mufite Nta bw'uko bwoba. Bruce Melody ni umwe mu bahanzi Ubusaha ejo izi ngizi Tiger atewe ishema natwe, atewe ishema n'Abanyarwanda. Aka kanywa Tiger gufiringa yuko tumukunze, kandi urukundo tukaba turi kurugaragariza imbaga nyamwinshi. Yego, nari mubajije uti nta bwoba mufite ko ejo twabonye Bruce Melody agera hariya mu karere ka Nyagatare, ariko tubona abantu benshi baramushagaye? Amakuru ari kuvuga ko Amakuru mfite ngo Bruce Melody ngo yabanza aragenda yishyura umunyonzi ari hirya ayo wawe. Koko, ariko koko banza urubwa rumubera. Oya, Bruce Melody ariko nawe Ese nawe bivuye ngo arabyivugira. kuba yaragejeje abamotari muri arena, none ngo arayifashishije icyitwa Umva, umunyonzi. ngo yagiye gufatira umunyonzi w'Inyagatare wese, ngo aragenda afata abamotari bose, ngo amamoto yabo ngo arababwira ati muyashyireho muyandikeho ngo Munyakazi. Ati verisome ejo nzayiba. Yamaze kuba pe, ariko nta mumotari w'Inyagatare ajya mu kazi, birazwi ibyo. Oya. Mu muteguro, kuri uwo mu muteguro tuwuzi kuri Bruce Melody. Ngo nta muteguro, ngo nta mumotari w'Inyagatare ajya mu kazi. Ifaranga riri gukora. Yego, komana yasi nijoro. Tayiga ubu ngubu ahantu arariryamiye, ari gufiringa urukundo rw'Abanyarwanda. Papa Runa. Aba ariryamiye Papa Runa, mu gihe twebwe turi gushakira, tuvuga ati mbo Papa Runa iryamire, twebwe tumanuke dushakane ahantu tuhashumike. Akazi mwe mugiye Ewana, kugakora. ujye uza Ni usanga ukuvuga ngo araza yoza yigenga. Waraza nyine ameze nk'urukorosora wari ubyuka n'ubundi. Yego, igira hino eri, reka nkushimire. Urakoze.